Nitwa Immaculée Ilibagiza, mvuka hari ku Kibuye, ubu ni Karongi, mu Mataba, hafi y'Ikivu. Hanyuma ndi umunyarwandakazi, nabayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ni nabyo cyane cyane byanteye nko kwandika, gutinyuka kwandika ko ku byo nandika, ndi umwanditsi w'ibitabo, ubundi ngatumirwa mu biganiro, gutanga nanjye ibitekerezo, cyangwa se mu bakirisitu aho bari, bambwira bati ni iki kigukomeza, ni iki cyagukomeje, nkaba nubatse, mfite n'abana babiri. Nkaba ntuye muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mfite n'ubwenegihugu yo, ariko ndi n'umunyarwandakazi. Hanyuma reka duhere muri icyo gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari ahantu nasomye uvugamo iminsi 91 ni mu bwiherero cyangwa muri dushe. Yego. Dusangize ubwo buzima byari bimeze bite. Murakoze kandi kumbaza. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 nari umwana w'umukobwa wigaga muri Université i Butare. Ubwo rero natashye nzi ko nzagaruka mu cyumweru kimwe tugiye mu biruhuko bya Pasika. Umunsi umwe tubyuka ku itariki 7 batubwira yuko wari ukuriye igihugu yari yishwe iryo joro. Ubwo rero dutangira kumva amaradiyo twumva ibyo biriho, batangira kuvuga bati bari kwica Abatutsi. Bajya bavuga ngo abana icumi na ababyeyi babo bamaze kwicwa. Ndibuka ko BBC yatanze itangazo mu masaha nk'abiri ku itariki 7 bavuga ngo imiryango 18 imaze kwicwa. Ibyo rero byari ibintu bitangaje kubera ko wavuga uti ariko twumvaga abantu bicwa kumva umwe kumva babiri ariko atari umuryango wose, ngira ngo niyo mpamvu banabyita Jenoside kuko kurumva n'ibintu byari byateguwe. Aho rero abantu baje iwacu babaze ko babigenza, papa yari umwarimu na mama yari umwarimu, ariko ari abakristu b'abagatolika mu muryango w'abagatolika, ni ukuri twabagaho nk'abakristu kurenza hari no kurenza iki kindi. Ndibuka ibintu byanditse twajyaga tugira ku meza ni kwa kundi hari umuturage kandi atari ukuvuga ngo n'ubwoko uturuka hehe, ari uwahimukiye vuba cyangwa ari umuturage usanzwe, ntabyo kureba umuntu wari we, hakaba umurwayi utajya kwa muganga, papa tereka tujye kubaza impamvu atari kujya kwa muganga, umwana yasiba ishuri papa akajya gukomanga ku rugi rw'abaturanyi kuki umwana atagiye ku ishuri, ugasanga rero yari yabaye nk'umubyeyi w'abantu bose. Na mama nuko yahoraga ari kudodera ukingiwe udafite ikanzu. Ndibuka ko rero nk'ibyo mbivuze kubera ko abantu baje ari benshi baje iwacu bamubaza bati tugire dute, noneho ibyo birantangaza kuko navuga gusa abantu barabizi ko ibiganiro biba hano buri gihe byerekeranye n'abaturage. Ubwo rero ku munsi wa kabiri abantu bari bamaze kuba benshi cyane pe, bavuga ko bari kubatwikira ku itariki 8 kuba batwikira hari ibishe runaka n'abaturage bose bari mu kabaza hafi y'iwacu. Ndibuka rero nabona iwacu bwa nyuma, noneho njye turatandukana ari ku munsi wa kabiri, papa yari afite ishapure mu ntoki sinzabyibagirwa, abwira abantu bose bari baravuga cyane atumva rero ati ibintu niba ari agatsiko k'abantu bashaka kutugirira nabi ni muhumure gusa turabatsinda, ntugire ubwoba, ubwoba ni cyo kibi, atari ko niba ibintu byateguwe n'igihugu n'abana n'abayobozi b'igihugu, ati baratwica kubera ko bafite abapolisi bafite n'abasirikare, atari ko kandi niyo babaribo ntimutugire ubwoba, ahubwo reka tubifate nk'aho ari Imana itugiriye neza ngo tumenye ko tugiye gupfa twiyunge nayo. N'ubwa mbere nari mbonye nk'umuntu yego wasengaga nanjye kandi nasengaga, ariko ni ukuri uzi ko nyuma y'ubuzima hari uwundi kandi yari mu bantu bagiye gupfa, ariko akavuga ati niyo twapfa cyangwa umwe nuko dupfa tweze imbere y'Imana, ibi ngibi ni amahirwe yacu ko tubizi. Abantu bareceka kuko baramwumvira bose barihana, nanjye ndibuka ko napfutsemo nahumirije ntekereza ikintu cyose nakoze kitari cyiza, saa Imana imbabazi niba ari ukwiye kugenda nta kundi niba ari amaherezo yacu. Ubwo rero papa barangije gusenga abantu batangira kuvuga nanone batazi ko bigenda, araza ampereza ishapure arambwira ati mwana wanjye yakwihisha uri umukobwa umwe ngira sinshaka ko hari icyakubaho, abahungu bashobora kwiruka mama wawe ntaza kunyemerera gusiga abahungu be, ariko wowe jya kuri uriya muturanyi wari umupasiteri bari mu bwoko bw'abahutu ariko wari umuntu mwiza kandi abantu bari bazi ko ari umuntu mwiza ari n'inshuti y'umuryango. Nibuka ko ajya kugenda musaza wanjye papa atese ukuntu byahindutse we nonewe yamugirira nabi, papa aravuga ngo ya ngo ndamuzi ngo niyo byahinduka ntabwo yagira nabi ngo ntabwo yashobora kwica umuntu. Ibyo rero byanyeretse byari amasomo nagendaga niga binyereka ngo ntabwo ari ubwoko ni umuntu, byamenye papa yatwigishaga atubwira ngo tujye tureba umuntu n'umutima we, ntitureba ubwoko, ntitureba abaturuka, ntitureba uruhu, ati umwanda ashobora no kuva mu nzu yawe, ati mbese urebe ibyo bintu byarantushije noneho arambwira ati jyayo. Ntabwo byapfa papa yatubwiraga nibyo koko, ubwo arampisha apure arambwira ati genda. Nibuka ko nagiye amayira byamfashe iminota 45 kugerayo kuko nacaga mu ishyamba, aho nacaga nasanga hari agatsiko k'abantu, hari naho nageze nkora n'ikivunge cy'abantu bageze kuri 200. Noneho
baza wasanga n'amacumu gutya kandi urumva sikure y'iwacu baza wasanga n'amacumu umugabo umwe abajya imbere witwa rwakanyeye warashuti ya papa afata icumu rye ararifata arasa nk'ubuhagarika aravuga ngo uyu mwana ndamuzi ngo ni inshuti ngo n'umwana inshuti yanjye ngo ntago ari mubi ngo ntago ari umwanzi bose bahita bashyira hasi ubonaga nka mbese mukuru kuri bo noneho barandeka ubwo mbona ko ibintu byakomeye noneho sinongera guca mu muhanda ubwo rero ndagenda ngira ku mupasiteri witwaga Nzabahimana ngezeyo sinzabyibagirwa yarandebye afite agahinda mu maso ibintu ntari nzi iwacu bahoraga basa nk'aho baduhisha bakaduhisha ko uko umuntu yaba yanzwe mbese kubera ubwe ubwoko bwe bagaduhisha ko ibintu byaba bikomeye hari kugira ngo twige dushobore kwishima n'uwo munsi ariko ndibuka ngeze imbere y'uwo mupasiteri witwaga Nzabahimana yarambwiye ati mfite ubwoba ko ibyo bagiye kubakorera ari byo bakoze muri 59 ibyo bagiye gukorera abatutsi ari byo bakoze muri 59 ku buryo nabaye nk'uvuga nti 59 nenze uko habaye intambara ariko ntabwo nibwiraga ko nta muntu wabimbwiye ngo minyuriremo neza uko byagenze ku buryo nabonaga ubwoba mu maso ye ahita amfata aranjyana anyereka mu nzu ye arakomeza anyereka ariko byabaye birebire ndabona ko akinyereka mu nzu ye ikindi kintu cyankose ku mutima nahuye n'umwarimu wanjye umwarimu wanjye ariko nkaba nzi ko kera yajyaga agira umujinya igihe yabwiraga abatutsi ngo bahaguruke n'abahutu bahaguruke rimwe na rimwe abana ntibamenye n'uwo umuntu ari we akabarakarira nanjye nigeze kumbaho arandakarira nasora niba ko namusanze mu iyo nzu mbaho umukono abantu bakuru bari bahari muhaye umukono yanga kuwumpa naho namenye nti ibintu birakomeye umwarimu wanjye nzi ko mu mukono niyo cyabaye ibintu bari kutwita ngo muri babi niki ko numva n'inshuti ya bose ubwo rero naragiye nica mu cyumba umupasiteri mu gitondo yaje kumfata ahantu nari ndi mu cyumba ati byuka vuba nko mu masaha cyenda mu gitondo nkwereka aho wihishe ubona ko ibintu bikomeye ariko utarabona impamvu bigomba kugenda gutyo nkuko turi mu karere k'iwacu abantu baranzi bazi ko ntacyo nakoze ariko byinshi urumva umwe ni ariko kwa mwiza undi aratinyitse anyereka tuwarete yo mu kumba gato yari metero imwe n'igice kuri metero ati cara ahangaha kugeza iyi bintu birangiye ntese bizarangira ryari ngo iminsi itatu cyangwa imwe niko umuntu wese yabaga abyibwira nyine bakurikije ibyabaye muri 1959 aragenda azana abandi bakobwa batanu bwa mbere bamwe ndababona ndabibuka aratubwira ati muceceke kuko ibintu biri kuba ngubu ati mubuze n'ijambo rimwe hagize uwumva ati bya birangiye ati n'abana banjye sinza kubabwira n'umukozi wa hantu hazise kubabwira ati abana banjye ndabizeye ati ariko nta wuzi ugira icyo yavuga akakibwira umuntu akavuga irindi mukamurarangiye turicara tubona ko ashaka kuturinda kuko pe ahishyize mu rukundo turicara ati ntayire uvuga ati nubwo ari hatoya ati nta kundi twaricaye twamaze iminsi ibiri ya mbere atarashobora no kuza kutureba yarazima ko byari muri toilette niba twashobora kujya aho ngaho twicaye turi batandatu bwa mbere ubwo turicara iminsi ya gatatu ntiwashoboye kuza kuduha ibyo kurya ibyo kurya nabyo yashoboraga kuduha ntabwo ashobora guteka ko nta muntu wari uzi yuko duhari yafataga aribyo basize aribyo bajugunye akatuzanira ati ni ukwihangana no kuvuga ntiyatuvugishaga ntimuvuge ubwo rero twaricayeho tumara icyumweru cya mbere ni nabyo ibintu nanditseho ndibuka ibintu byagiye bihinduka mu mutima wanjye icyumweru cya mbere nagize za santima ntari nzi ko zibaho nkagira impasiyanse nkavuga nti ntabwo ushobora kongera kumara umunsi hano njye nta cyaha nakoze nta n'ubwo ni umuprizoniye ariko ubwo ni imbere biri kuba nkeneye gusohoka ariko isi irakomeza igenda uko imeze ntabwo ari njye ubigena urabona ntabwo byemeye umunsi wa gatanu noneho ntangira kuva muri impasiyanse njya mu mujinya ariko njyewe ubundi nakoze iki njyewe abantu kuki batazi ko ntacyo nabakoreye kibi njyewe rwose nanjye ninsohoka nta muntu nzongera kwizera nanjye ndarakaye mbwira wa mujinya noneho utangira kumva umeze nk'ugutwika ugatekereza ibintu uti ninsohoka nzatwara indege ntere nk'amabombe igihugu cyose kirangire ibintu ntigeze ntekereza kubibaho nanabitekereza noneho natekereza ibyo byose umubiri ukandye umutwe ukandye umundaha akandye noneho amaraso yanjye akiruka kubera umujinya noneho ngatangira no kubira ibyuya none se uburakari bushobora gutuma umuntu abira ibyuya urumva akatangira kubyitekereza bya bintu numvaga mu kiliziya bavuga ngo ntukarakare burya uburakari ni bubi nkongera nkaba mu burakari nkajya mu bwoba nkatekereza impanuro dukora ayiwe batubonye wenda bazancagaguramo cyangwa se bazabanza bambane bangirire nabi ubwoba nabwo bukantera amara mu nda akandya hagatitira ntabwo ari mpayini ese bino bintu bya bintu batubwira burya bishobora kuba mu rugero rubi ubwo rero mu cyumweru cya kabiri ndibuka uwari uduhije umupasiteri yaje kutureba tuzaniye ibyo kurya ndamubwira ntese washyira radiyo hanze nibura nkamenya ibiri kuba hanze atubera umuvandimwe abitura umuntu mwiza aravuga ati ntuvuge aragenda ashyira radiyo eshatu hanze radiyo eshatu imwe yavugaga kuri eriteremu
indi kavuga kuri mu Rwanda amakuru y'u Rwanda nationale indi kavuga ku nkotanye bitwaga indi kavuga kamora habura ubundi akavuga abahindi bagashya no kuri BBC amaradio atatu rero akavuga amakuru atandukanye tukumva iri yoshye mu cyumba cye iri hanze ya toilette iri hirye ibyo nibura byatufashaga kumenya uko ibintu biri kugenda kuko nta kindi twari tuzi ubwo rero twumva ngo batanze uruhushya none twa dukitari kuri RTM biri ku makuru y'u Rwanda nationale batanze uruhushya rwo kwica abatutsi bose batwicitaga ngo ni natwitaga ngo iki amana uzuko ngende bagirwa amatereme niba ruko muri Amerika igihe kinini batwe ibyitso bavuga turi ibyitso turabanze twese nibuka umwe mu baministre yagiye kuri radio aravuga ngo ntimwibagirwa abana ngo ntibagirwe n'abantu bakuru ngo basaze n'abakecuru ngo kubera ko ubu ngo dushaka kuba muri paradizo ngo nta muntu n'umwe w'umwanzi wacu ngo muri buri bwoko uturimo iyo niho namenye ko byacitse ibintu byabaye bibi umupasiteri yaza akatubwira ati babatanze nta n'umwe muwe ni wanyu uzigera wongera kubaho mana we twakoze iki icyambabaje rero cyagiye kuba kibi urumva dufite ubwoba turibaza ibizaba icyumweru kindi cyarashize twumva yuko noneho batangiye guha n'ibihembo abari kwica abantu benshi twumva ko batanze uruhushya rwo kwica abantu bose babiri ngo bagiye mu makiriziya hari igihe abantu bajya bagira ngo kiriziya niyo yatanze uruhushya rwo kwica abantu bahungiye muri kiriziya ariko ni leta yaravuze iti mwice n'abantu igiye muri kiriziya bazi ko tutahakandagira ku buryo abapadiri bangaga benshi barabicaga nabo urumva nuko rero abantu bapfiriye benshi bapfiriye mu makiriziya abandi babicisha muri stade bakavuga ati mugende niho barunze abandi twari twihishe gutyo nano ndibuka ko bamaze kuvuga ngo bishe abantu bahungiye mu kiriziya bahungiye muri za stade batanze uruhushya wo gutangira gusaka abantu bihishe mu karere kacu rero ku Kibuye twumvaga hano muri Kigali abantu inkotanyi zatangiye kurwana ati ziri kugenda zegera hariya zihereye i Bugande ziri kugenda zegera ziri kugenda zifata ahantu hamwe bajya imbere ariko twe ku Kibuye hari kure cyane nta nubwo bazahagera niko twatekerezaga ubwo batanga uruhushya guverinoma yari iriho yo gutangira gusaka mu mago hose sinzi bagirwa rero munsi baje gusaka nari mpagurutse ndi kureba mu idirishya ka toilette twatwishemo ni ukuri sinzajya bagirwa mbona abantu ngira ngo ni nka ariko nibukamo abantu bamwe mbonamo n'abantu twiganye muri primaire hari umugabo n'undi mugabo wabagaga havaho bagihene mbese ndabamenya undi wari umwarimu muri serayi wakora w'inshuti y'abamusa ayo macumu maremare baraza barinjira baratangira basaka ahantu hose nibuka ikintu cyambayeho njyewe ni ukuri narashimira n'imana niho bwa mbere nabaye nkwinjira muri njyewe ntangira gushaka imbaraga muri njye navuze ndapfuye birarangiye numva nk'umuntu wumva amajwi abiri ariko si amajwi y'ibitangaza cyangwa se uvuga ngo aravugira kure cyangwa urumva neza wumvaga ni nkawe nka mutima nama ariko haba hari amajwi y'umutima nama ibiri umwe ukambwira ngo fungura toilette n'ubundi bajya kubica aho kugira ngo ukomeze utegereze bakwice nabi bagufashe genda ubiyereke ubavugishe none ibintu birasetsa uzi ko umuntu aniyemera ari no gupfa urumva ukumva izo mbaraga uvuga uti sinshaka ko bamfata niheshe bankurure ndabajya imbere barebe banyice nibura mbareba mfite amahoro yanjye ariko irindi jwi muri jyewe wa mutima nama umwe urambwira ngo wifungura wowe saba imana igufashe wibuke ya mana wasenze iwanyu basengaga wibuke ya shapuro yavugaga wibuke ko mwavugaga ko imana ishobora byose ibyo wumvise ku bapadiri bavuga nafite umupadiri nakundaga cyane twaka kirimeye ntikanyabusozo nawe baramwishe ariko ndiba ko yatwigishije byinshi byiza ubwo rero aho ngaho nkavuga imana se yaba iri mu ijuru yaba si yumva iri hano se urabona hari ukuntu uburyo umuntu wese yikorera akayimaje k'imana numvaga ari nk'umusaza ufite ubwanwa burebure burimo imvi uri kure cyane uza mbese ariko wakoze nawe akagukubita akongera agasubirayo ariko aho nibuka ko ukuntu batubwiye bati imana irumvira umutima wawe iba yumva n'ibitekerezo byawe ntushobora kwibeshya yibwire ishobora byose si ubu noneho ko bahageze zitrotare oya imana ishobora byose ni ukuvuga ngo niyo bakunjira hano bashobora kutakubona wibuke byanditse muri bibiliya ngo daniyeli bamushyize mu cyobo cy'intare intare ntizamurye ni ukuvuga ngo imana ibishatse ntabwo bakwica kandi wibuke ko imana iravuga ngo kuwizeye byose birashoboka none ntangira kwishakamo izo mbaraga imana ntireba ubwoko ntireba uwo ari we wese ariko ureba uwizeye wowe rero uyishyiremo rwose harya ubungubu kuko ishobora kuhagera ndibuka nagombaga gufata nka desiziyo nagombaga gufata icyemezo cy'ijwi wumva kandi aya majwi n'ubu ndayumva rimwe na rimwe iyo ushaka gufata icyemezo hari kubwira oya vuga icyo ushaka ufata kiriya kibi hari n'indi ivuga ngo hoya wikora icyo vuga neza uriya muntu umwakire neza cyangwa wikora kiriya kibi irindi akavuga bivugaye ntawe uzakubona ayo majwi ni nk'ayo mva mvuga ubwo ndiba ko nagomba kuvuga nti niri hejwe numva ndiba ko nahindukiye ni ukuri njya ku ijwi ryiza ariko ariya desiziyo mfashe
cyakemezo mfashe numva mbishaka ndibuka ko navuze ni mana ni we ngiye gukuvugisha ariko nkumva sinibuka ni imana irabaho kuko ibintu byari biri kuba abana bari gupfa abantu bari inosa bari kubica nabi ese imana irahari yabihari ibintu biri kuba ndibuka ko nabajije imana nti reka none nkugerageze niba manuriho niba ari wowe koko waremye ijuru waremye isi waremye wandemye ari wowe uzi ukontrola ubuhumekero bwanjye niba ari wowe irizuba kuba rikoze niba iyo mana ibaho yumva ibintu byose yumva ibiri mu mutima ndagusabye impikimenyetso numpe ikimenyetso ngusezeranyije yuko ntazongera kuvuga ngo imana wasanga itabaho ahubwo noneho nzajya nkubaza kuki ibi bibaye uburyo hari itandukanyirizo ry'abantu bemera n'abatemera wemera nyakwemera ubuzi ni urute ndabaza imana impamvu ibi bibaye utemera waravuga ati ah cyangwa wemera gakeye imana ntayo ubuse ibintu bibaye urumva rero ngo nta n'ubaza kubera kutanazi kwiriho nge nashaka kumenya ese imana iriho niba uriho nzakwizera ndebe yuko utazansubiza none ntombaza imana kuko nashaka ikimenyetso kimeze nk'ikimenyetso namenya ko imana yambugisha yanyumvise kuko hari ibintu urya tuvuga ugashaka akazi wamara kukabona imana yohereje umuntu w'inshuti cyangwa se umuryango ukavuga utashwe ntaga imana kandi wasengaga imana ngufashe ni kandi nako wamfashije imana ugahita yivana muri ekwasiyo ngiye rero ari ikintu nashaka cyari kinakomeye nashaka kumenya ese n'imana kubera ko ababyeyi banjye sinari kumwe nabo aba bene wacu niba turi kumwe bose bari birutse abantu bose nizeraga na bamwe nabonaga ariko nyine batakihari inshuti zanjye sinshobora kuzibona ngo zimfashe nabwaga umuntu sigaranye ni imana ningira imana nkasanga iriho inshubije nzajya nyisubiraho ariko sinshaka kugwa muri wa mutego uvuga ngo wasanga ari uko ari amahirwe twagize gusa nshaka kumenya ko imana yumvise ibyo nayibwiye niba rero nabwiye imana ikimenyetso kigaragara nayibwira mana niba ari wakoze ibi byose niba uriho oya ibiri kuba nzakubaza nyuma impamvu iri kuba ariko nshaka kumenya ndaboro unariho ndayibaza niba uriho wituma aba bantu bafungura umuryango wa toilette niba atawufungura uyu munsi ndamenya ko ari wabikoze nimenya ko wabikoze nzatangira gushakisha n'imbaraga zanjye zose ubwo rero icyo gihe nkimara kuvuga iryo jambo ni ukuri iby'imana ntabwo nabonekewe nubwo nandika kubabonekewe cyane cyane babonekeye kibeho ntabwo numva ijwi ry'imana rivuga cyane nk'abantu babyumva ariko nzumva mu ndoto rimwe na rimwe wa mutima nama ureba nyuma ukavuga uti ese yari imana cyangwa ntiyari imana ntibaga ku cyo gihe rero nahise nsinzira ntabwo nongeye kumva ikintu na kimwe narumagaye pe numvaga ububabare ntashobora kubwira uzi kumva abantu baje gusaka inzu y'ibyumba bingahe bine bitanu ari 3400 bose ari benshi buzuye gutyo numvaga nta muntu wambwira ngo ntashobora kukubona cyangwa mutima wanjye nama ubwo rero nabaye nkugagara mfite ububabare bimeze nko ku mishinge ziguca mu mubiri wawe sinumva ikintu na kimwe kugeza amasaha atanu ashize nk'atanu kuko ndibuka ko baje nko mu gitondo nka saa tanu pasiteri yaje kutureba saa kumi n'imwe z'umugoroba butangiye kwira araza arafungura abona afite itwenge naho njyewe ngira ngo nibo badufashe atese muracyagagaye mutyo ati bagiye kare aho ntangira guhumeka ntumbaze ngo abakobwa bandi bari bameze bate sinabarebaga ubwo twaje kuba umunani twari batandatu bigitangira ariko nyuma yaho hari abandi yazanye babiri tuba umunani ubwo rero ntiyatubwiraga atoye ati sinzi icyo musenga sinzi n'uko musenga ati ikintu mwakoze mukomeze ati kubera ko sinzi impamvu atababonye ese byagenze bite aratubwira ati abantu bari 300 cyangwa 400 ati umubare munini waje uzenguruka inzu kugira ngo hatagira usimbuka mu idirishya abandi binjira mu byumba bajya munsi y'ibitanda ati aba bantu ati bagiye bafungura ngo n'amavarisi ngo bare ko hari utwana twa turimo yenda tw'utwana tw'uduhinja noneho bafata inzego bajya muri purafo n'amasisitemu bashaka ahantu hose ngo barebe yuko hari umuntu wabuhishe umututsi mbese icyo gihe babicaga abatutsi barangije bajya hejuru y'inzu ngo barebe ko hari umuntu uhari aratubwira ati natitiraga nari nzi ko baje nyine ku cyumba kuri tuwarete ibyumba byose babirangije ati baza mu cyumba yararagamo noneho bajya ku muryango wa tuwarete aratubwira ati nzi ko bababonye byarangiye umwe afata tuwarete urugi mbere y'uko serire mbere y'uko amanura ngo areba pasiteri ngo aravuga ngo urabizi ngo rero uri uwacu ngo wowe uri uwacu ngo n'ubundi ngo uri uwacu ngo ntabwo wahisha abantu banzi bise b'u Rwanda ngo ntabwo ushobora kuba warahishe ngo ibyitso ngo uri uwacu wowe ati ntabwo wabahisha ati uri umukunzi w'igihugu barahindukira batarasunika nta n'urufunguzo rwari rurimo ubwo rero bamaze kugenda ngewe icyambo w'igitangaza si cya kintu cyo kuvuga ngo wawu turakize ahubwo icyambo he ni ukuvuga ngo imana iriho imana iranyiyeretse ariko sinshobora kukubwira inkuru nziza kuri njyewe yari yo icyo gihe naravuze mana niyo hagira abapfa mu muryango wanjye icyangombwa ntukungufite ikintu cyantangaje n'uyu munsi no mu makonferensi yanjye
ntanga niyo kintu nshaka kubwira abantu bose kubera ko burya umunyarwanda ashobora kwibwira mu bibazo byabaye i Rwanda ngo nahanga ha byabaye gusa ariko burya mu mahanga hose bafite ukuntu shitani binjirira ikabagabanya ba muri Amerika hari ibibazo by'abirabura n'abazungu nagiye mu bibazo mu gihugu cya Trinidad njye kwasura usanga hari ibibazo ngo by'abahinde babirabura nabirabura afite umusatsi wikaraze noneho nabira afite umusatsi ushinze nk'abazungu nagiye muri ahitwa muri Ireland abantu banzanye no kwera ko nanditse bw'ibi bintu byose sanga hari ibibazo ngo by'abapolo n'abagatolika bicana abangirikani ukavuga ute muri abasadise ntago muzi ko twebwe ibyacu n'ibyo byari bikomeye ibyanyi ntago byari kwiye gutuma mwicana ari ugasanga ibintu biba shitani shukisha abantu yashuka abantu bose ishaka kuburyo icyo gihe nibuka nabonye ibyo byose ndavuga nti cyansubiza i Rwanda nkajya kubabwira yuko icyatwinjiriye si ubwoko icyatwinjiye ni shitani kuko usanga bizabagabanya n'umugabo n'umugore bicane izagabanya n'abagabo n'abagore batangira bangane abakobwa n'abahungu bangane abafite imisatsi y'umukara n'abafite imisatsi yenda kwirabura cyane bangane abafite inzara ndende n'intoya batangira bangane kandi babibone mu rwango rukomeye aho hantu rero nicyo kintu nashimiye Imana avuga ni Mana uranyiyeretse uriho ubwo ariko ntago byari byoroshye byakomeje gukomera nabi ariko ubwo natse pasiteri Bible kugira ngo ntangire some nibura menye iki Imana ivuga ni yariyo natangiye handi hatangirira nkavuga ni Imana hari urinde ese wundi wandemeye iki nkanye mbaze twatundi dutoye Imana yandemye kubera ko inkunzi kubera cyo mubyiye abyara ubyara umwana ugira ngo umukunde umuhe ibyo ufite byose naye Imana niko yandemye kandi ibyo byose nkabyibuka ko nundi wese yamuremye ari uko yamuremye uko imukunze igira ngo imubyare nk'uko umwana umubyiye abyara umwana none ntangira kwibaza ibindi none se kuki turi guca mwe bingibi nkabona Imana nanyereka rero amategeko yanjye narababwiye umukundane iyo urwango rwabinjiye niko bigenda abantu baricana none se ngiye nakora iki kunda ngo nkurikira soma muri Bible ukomeze urebe amategeko yanjye nagira hahandi bavuga ngo mabarire birandemereye ho nkafunga ariko nkabona Bible yanditse ku miko kubabarira gusa nkasoma nkafungura hamwe mubabarire mukunda abanzi banyu hoya yene fungiye aho ngaho nkongera ngafungura handi mujye musengera ababanga ariko se umuntu asengera umuntu umwangata nanjye bikanyobera ngo mubabarire kangahe 77 ubuze nababarira abantu gute kuko bari kutwica inshuro gutya nkumva biranyobera ariko noneho ndibuka ko nakunze gusoma muri Bible mu byahishuwe nkasoma uko ijuru rimeze nabona ikuntu ijuru ari ryiza hano hantu ngomba kwajya ntabwo naca mu bimwe bibazo ngo nto nzajya n'ahantu hatari heza nkasoma ijuru ijuru nkunda kubwira abantu ndabasabye n'abanyamerika n'abiburayi n'abo muri Aziya bajya bantumira mujye musoma iby'ijuru hanyuma mubikunde ijuru imihanda ni diyama imihanda ni zahabu hanyuma nta bundi bubabare nta kwangana nta kongera kubabara nta kurwara nta gusaza ibintu byose ni byiza nta n'umuntu kwanga ahantu ko ari heza ariko najya kureba ukuntu umuntu agera atinya siritu ikintu kimwe cyantinyeshaga babarira ni gute umbwira kubabarira uzi ko bakinshaka bakiri kunyica ni gute umbwira kubabarira uzi ko wenda bishe papa bishe mama ibyo bikananira noneho niyemeza kuvuga nti reka iri Bible mbe nyihoreye gake noneho ntangire ishapure ubu rero nyambwira abantu nti ishapure muri make ishapure ni nka samarini sinzi uko bavuga mu Kinyarwanda impine ishapure muri make ni impine ya Bible ni impine y'ijambo ry'Imana kubera ko ibara ryose cyera twa dushwana n'abagenzi banjye b'abaporo bakaba umwe abagatrika ngo musenga amasaro mwabuga hoye nta gusenga amasaro muri make ubundi ubona ntu ngo abagenzi banjye b'abaporo n'inshuti zanjye turaganira dufunguye umutima rimwe n'imwe ndanabibabwira bagatangira no kwivuga ntaga ni ngombwa kuba umugatrika kugira ngo uyivuge ishapure isaro rikwereka isengesho uvuga ni kwa kundi nko uba organize ukavuga utandi hamari 30 kandi hamari iki aha rero naho ni ukuvuga ngo vuga iri kubera ko ishapure imwe batemera 2025 yibuze mbese wikuye ku mutima ariko ubundi ni ubuzima bwa Yesu noneho ushyiraho na mama we ubwo bafatanyije igihe yavutse we na mama we mama we nyine yamubyaye igihe atuye mu ihekaru ukagira n'ahandi yapfuye bamutamije ikintu cy'amahwa ukagira aho yazutse yagiye mu ijuru intumwa ze nazo zikazamo mbese ni ubuzima bwe bwose ugenda ujyamo niba ko nabuze ishapure bwa mbere mvuga nti Bible iri kumbwira kubabarira kandi byananiye buze ishapure ya mbere ni ukurengeza amahoro iryo ni isezerano yo cyamara yakunda no guha abantu bavuga ishapure aravuga ngo murivuge ngo kandi murivuge nk'abagatolika ngo muyivuge ishapure nk'abana banjye Yesu yampaye ku musaraba noneho agasezeranya ngo uzavuga ishapure yivuye ku mutima mbese ape atansiyo yumva amajambo ari kuvuga ngo musezeranyije amahoro ngo azumva amahoro ku mutima ngo na wa wundi uvuga uti byanyobeye ati numva ufite ibikudurumbanya ku mutima ukavuga ishapure ndagusezeranyije amahoro azagaruka ndibuka ko navuze nti
numvise amahoro ugahambira mu itorete bakize kudusaka ubwo ntabwo bahagaritse rimwe bakomeje kuza ariko kubategereza ubwo guteje bazagaruka no gupfa ukazuka ubwo ntangiye gusenga rero niho numvise amahoro ikintu kirahamagarika cyo guhora ntekereza ubwoba uko nzabaho ucyakije uko ikibi kigaho kigampamagarira ngo n'ubundi nubaho ntacyo zabo ngo n'ubundi uzabusa n'ubundi byiza no gupfa ariko ikintu kikambwira ngo Imana nigene Imana yawe yakuremye ntukashake kumenya imigambi yayo yose wowe uyu munsi ukora ibyawe ukunde ukurikiza amategeko yayo uyikunde ahanyuma ukomeze uyisabe igufashe mu byiru gucamo ishapure ndayivuga ntuma amahoro araje mvuga iya kabiri amahoro araje niyemeje kuvuga ishapure umunsi wose ndi muri toilette kuva umunsi kuko ayo mahoro sinashobora kuyiha kuko natekerezaga mu bwenge bwanjye baratwica ndeba ko hari n'umukozi wo mpasiteri wajyaga kwidirishya akashaka kurumuruka muri toilette yari yarabiketse kuri iyo pasiteri yamwirukanye agira habwira n'abana be babiri ati mufashe dore mbitse abantu namwe rero mu mikiri banga ntimubwire abandi bana ariko mumfashe abana batubere imfura nabo nabo batubikire mu mikiri banga bakajya baza bakadufasha bakamuzanira ibiryo igihe adahari atangira gutekereza ibintu byose yobu yaciye muri bibi ariko Imana yakomeje kumushimbusha nkabyibuka nabyo nkibuka yamazi mu Isirayeli batambutse Imana yafungura ni Imana ishobora byose Yesu yafunguye amazi y'impumyi amaso y'impumyi Imana ishobora byose Yesu yiye n'uwapfuye urumva nkahora nizana mu kwakwemera ishapuri iramfasha nakomeza ndasenga nasengaga kubaza ishapure ifata 2025 nabuze amashapure 27 buri munsi guhera mu gitondo kugeza ku mugoroba ariko ndi muri Bible ku mayibukiro yose Yesu yavutse cya Maria Gabriel yaje kumubwira nkumva nagiye muri Israheli na nzaho yavukiye nzi ko byagenze kuko numashaka guhunga nkahunga rero umuriro nkumva ndi ndaho ngaho ku mugoroba nkahita nituraho aho ngaho nkahita sinzira nkongera habyuka mu gitondo nkahita ntangira ishapure none noneho ndibuka ikintu cyankumire cyamba gitangaza ni ukuri nkangurira abantu bose uri mu byago ubabaye yiyunge n'Imana kwiyunga n'Imana ni ugukora ugushaka kwayo ufite umujinya urekure n'udashoboye kuwurekura atakambira Imana imufasha urekure nubona n'undi muntu ukamubona mu mwanzi cyangwa wowe n'ibyago bye ukumva ushaka kubyishimira ndagutakambiye uhunge kuko ni umuriro ni nacyo kizagucira urubanza urwo rwango uri kugira cyangwa se kubona abandi ukabona ko ntacyo bivuze cyangwa ari ikiremwa gitoya kuri wowe kubera ko twese twaremwe n'Imana ubwo rero nkumva ibintu biri kumvangamira ndibuka senga nageraga kuri Dawidi mu ijuru nasenga hahandi havuga ngo tubabarire ibyaha byacu nkuko natwe tubabarire abaducumuyeho koko ni imwe mu gice cy'ishapure uko ngiye kuhagera nkumva ndi kubeshya Imana kandi namenye ko Imana iri mu mutima ya Mana yanyumvise ikandi n'abantu bari baje kunyica none ngiye kujya nyibeshya urumva nabeshya umuntu ariko sinabeshyure mu mutima nkumva birambabaje noneho nigira inama umunsi umwe koko ntabwo nari nzi ukuntu umuntu ababarira umuntu wishe se sinari nzi ukuntu umuntu ababarira umuntu wishe nyine akigushaka nari nzi ko umuntu ababarira umuntu wasabye imbabazi ariko ari umuntu utari kugushakisha noneho rimwe nigira inama aho kugira ngo nkomeze mbeshya Imana kuko biri kuntwara amahoro reka nsimbuke iki gice cy'irisengesho ntangira kujya ndisimbuka nagira ngo kandi tubabarire ibicumuro byacu kandi ukagira ukuri gice gikurikira aho ngaho nkayihorera nkumbanyiza amahoro sinde kubeshya Imana noneho ariko aha ngaha naho nkumva hari intambwe nari nateye bikira mara ikibeho yajyaga tubwira ngo nti ngo mukimama bikira mara yajyaga tubwira ngo musenge nta buryarya akaba rutumwe yakundaga gusubiramo bana banjye musenge nta buryarya ese kujya akunda kubisubiramo aho niho numvise ntangiye gusenga nta buryarya aho ngaho niho nibura nabonye ko Imana itangiye kumpindukiza umutima ndi kwasimbuka nibura umbwije ukuri ubwaho n'ingabire yaje nyuma ya rero ndibuka umunsi umwe natangiye kwasimbuka numva nk'akantu kari kunkoraho ese ni marayika murinzi ese ni bikira Mariya ariko numvise akantu kampagaritse ese uziko isengesho uri guhindura ari Yesu waritanze Yesu wa wundi wabwiye ngo uramwemera wese wa wundi wavuze ngo uramwemera ngo ni icyo yavuga cyose none se ubu uramubwira ko noneho yibeshye ntangira kuvuga urabona wenda wasanga atarazi ko nzaca mwibi atangarira isengesho oya ni Imana ntibeshye noneho kandi mbona ko nimbwira Imana ngo irabeshya kariya gace ni ukuvuga ko n'ibindi natekerezaga ishobora kubibeshya hoya Imana ishobora byose kandi ishaka ishobora byose none se kuri kubwira ngo hari icyo itashoboye yatanze amajambo atariyo noneho ndahagarara ndibuka ko nabaye nk'umuntu ugiye ku mavi kwa kundi musirikare cyangwa se umuntu bagiye kwicagira akazamura ngo holen akazamura ibiganza nibuka ko nabaye nk'ugiye ku mavi seko sinzi niba nifite aho mpfukama ariko nagiye nko ku mavi mbwira Imana okay uratsinze isengesho ryawe ndarisubizamo ariko nshaka kubwira ikintu ntabwo nzi kubabarira muri iki gihe ntabwo nzi kubabarira mu bihe nk'ibi ariko nibura ubu noneho ndakwakiye nyigisha kubabarira sinzi uko umuntu abigenza ariko nyigisha
ntago ari ngiye none uvuga ngo sinabishobora sinashaka nyigisha mbihereza imana shyira amaboko hejuru nayibwira nti ugushaka kwaye kubi subiza rya sengesho ko ryari rimeze ubu ngubu nabivuga byoroshye ariko icyo gihe numvaga ari kwa kundi nk'isi uko nari nyizi ihindukiye nkajya hano nayibwira nti umfashe icyo ushaka subiza rya sengesho ko ryari rimeze nka Yesu nahagira nkabwira imana nti sinzi ukuntu ntabarira ariko ubira amaboko yawe unyigishe sinari nzi ko rero umuntu yababarira mu ibyo bihe ariko ndibuka ko nageze ku ishapure ku ibukiro rya gatanu ryishavu ndeba Yesu ari ku musaraba Yesu apfira ku musaraba ni ibukiro rya gatanu ndahicara ndahatinda njya muri Bible nsoma cyabaye aho ngaho ntangira kubabara mbona ko mama we yarahari ntano ntangira no gutekereza nti mama wanjye ntahari kandi mana ndabishimira imana kwaho kugira ngo mama umubyeyi abone ukuntu abana be bababara bari kubica ni ikintu kigoye navuga nti nangwa nanjye ndacyari muri toilette nubwo rwose namaze kuba magufa kandi dushobora gupfa ariko sindi ku musaraba ntangira kugira imbabazi Yesu ntangira kugira imbabazi mama we ntangira nkijomba ngo numve nkishitura ngo numve uko Yesu yarameze yumva imisumari mu biganza bye kano kantu ko kababaza imisumari imeze ite kwa muntu yababaye atangira gutekereza buriya koko wabikoze ubishaka nkumva arahari wabikoze kubera ko nkunze nene se wabikoze ubishoboye ite aho rero ntona atangiye guhinduka ndibuka nasomye amajambo muri Bible hahandi yavuze ngo bababare ntibase icyo bakora ni njye mana wowe rekura ibi ntibikureba wowe aho ubunyereka ubabare bwawe uzi ko rimwe na rimwe abantu bababara umuntu akakugonga uri kuva amaraso aho kugira ngo ujye kwa muganga ugatangira gutuka kugonza ati mukurikire mu mumenyere cyangwa ugacumagira umwirukaho nkaho wahamagaye abagufasha wowe utekereza ukuntu wakwifasha ubuzima bwawe saba icyo ukeneye erego cyane no mu bibazo baracyagushakisha saba nkurinde aho gutangira kugira umujinya ngo cyama nanjye nkabakorera ngo ibyo bari kunkorera saba icyo ukeneye reba ibisebe byawe mbwira kuri imfubyi cyangwa ntunabizi ko ari imfubyi mbwira icyo wifuza nkubiruhande ndi kurirana nawe nkumva ni ukuri niba nkubyeye bikira amarira arijana nanjye aho rero niho nahindukiye ntibazi icyo bakora imana iti bampe ndi umucamanza w'ukuri nzabyitaho kandi ninyuze imitima y'abantu ningeze uzira gukora nabi bimpe ni ukuri ndibuka nabihereye imana naho hantu nahindukiye noneho ntangira numvise ikintu cyegutse wari wambaye nk'urunturu rurerure kuriho rufite nk'uburemere bwinshi ku mugongo numva kireyutse numva nongeye nsubiye ibwana hahandi numvaga guseka byananiye numva ubwana buraje ntangira gutekereza mama ukuntu yari ameze ntekereza ukuntu ahaba yabari ntekereza abasaza banjye bameze bataho bari ntekereza papa uko twatandukanye umujinya ahandi hose wari waratwaye uragenda noneho ubuzima buragaruka ntangira no kwibaza ntese umbayeho nagira nte kubasoma igitabo cyanjye left to tell ni ukuri natangiye kwiga icyongereza ndi muri toilette mbwira umugabo nti dictionary y'icyongereza n'igitabo cy'icyongereza ndeba ukuntu umuntu afatanya amagambo twigaga amagambo menshi kuko nigaga imibare scientifique twiga icyongereza ariko twiga amajambo thermometre bino babyita kuga thermometre ariko udafatanya ngo we wavugisha umuntu umuforomere phrase ntangira ubwo ntese umuntu ambaje ngo nihishe nte nakize nte niba nkize ko noneho nizeye imana namubwira iki nkatangira kuvuga ayo magambo ese ambajije ngo wigaga he namubwira iki witwa nde navuga iki ikibazo yakivuga ngo gitangira kwiga gutyo ariko aho ngaho naho nakiriye numva uburakari buragiye cya kintu kimeze nk'indwara koko ubu ngubu ibintu twagiriwe ntabwo ibintu byoroshye uwagiriwe nabi wese n'ugirirwa nabi n'uyu munsi ni ukuri ntabwo afite ikintu kimworoheye afite umutwaro umuremereye kandi ndi kuvuga ngo n'uyu munsi abantu tugirirwa nabi hari inshuti hari abo uzi nabo utazi hari abagirirwa nabi mu kazi ku buryo bwinshi hari abagabo hari abagore hari abayobozi mbese umuntu wese burya yikoreye umusaraba we nacyo bikira amara ajya atubwira mukundira cyane wakibeho nkunda bikira amara wakibeho cyane reka tubwira ati bana banjye ntawe utikoreye umusaraba nimusengerane aho kwifuriza ikibi ku wundi cyangwa kwishimira ibyago by'undi saba imana igufashe mu byo wikoreye ariko umenye ngo n'undi nawe yikoreye umusaraba nta cyiza kiba burya umuntu atababaye atagize ibyuya we wibwira ko ngo undi ngo we ngo afite ibyiza cyane burya nawe afite umusaraba ye aho hantu rero ndibuka ko narekuye umusaraba umujinya ntangira kwitekerezaho ntangira kwibaza uko nzabigenza iwacu nsanze barapfuye najya hehe ariko ngira mpano nashobora kubwira ntangira gusengera bicanye noneho kubasengera menya icyo imana ivuga burya imana yivuga ngo imana ivuga ngo musengere ababanga ibigira ngo nabasengere abahinduke ese n'ububanga bimaze iki ko ahubwo uri kwishyira mu bibazo nawe ahubwo basengere bahinduke basengera imitima yabo babone ikibi bakora kugira ngo bashobore guhinduka kuko iyo abantu bakora ibibi baba bahindutse inkumi ntabwo abakibona n'ingaruka zizamugarukaho ntabwo abakibona n'ingaruka zizagaruka ku muryango we cyangwa ku gihugu cyose basengere bahinduke ujya kubanga no kwifuriza ikibi aho niho natangiye ntangira noneho kugira ubwenge duceceke n'insoka
nzaba ndeba abantu menye ugira nabi utagira nabi niba nsotse none ntangira kumva zagira ubuzima ntavuga nzashaka akazi sinzashaka hehe ntazahura n'umuntu uzangirira nabi ubwenge bwose butangira kuza kunababariye umujinya wagiye kandi mumenya ko kubabarira so kuvuga ngo ugende uhoberana nawe kugirira nabi cyangwa se n'umuntu wana kugirira nabi koko kubabarira ntago bihindura umutima ugira nabi ni wowe bihindura wewe wagiriwe nabi aho hantu numva ndaruhutse ndabasengera kandi nkumva nzirinda nyine ariko ndishima noneho ndibuka ko ubwo rero twamaze muri toilette amezi atatu mwubwo muri toilette ariko njya gusohoka umva iby'Imana kwera ko nanyifashaho cyane ngisenga nkibwisha kure ndibuka ko tujya gusohoka baratubwiye ngo inkutanyizi kugenda zifata ahanini noneho batubwira ko abafaransa ngo baje muri hahandi bisengo turi kwaze bari gushaka abatutsi baba bakihishe nibako n'umupasiteri waduhishe atubwiye atumva rero abantu bantu simbizeye ukuntu bameze ati nizeye ko baje kuba ikiza bashobora kubica uzi ukuntu namubwiye nti nibura abaturasa ntabwo baza kutwica n'icyuma n'umuhoro baducagagure baraturasa n'abanyamahanga ntibaza kugira ubwo bugome bwo kwanga ubundi bwoko reka tugende ariko mbere y'uko dusohoka ndibuka ko narose ndota Yezu ambwira ngo ba mwana wanjye ngo nusohoka ngo uzasanga bose barabamaze abo wasize inyuma ngo ariko ndibuka ko yari ababaye ubona ameze nkanjye mbese ari mu bubari nanjye nari ndimo ngo ari nk'amagufa nawe kandi nkamubona asa nk'uri ku musaraba ariko nta musaraba mbona ubona mbese afite agahinda ngo ariko nukomeza kunkunda ibintu bibiri yavuze nukomeza kunkunda no kunyizera ngo nzakuba iruhande ngo kandi ngo ibyo ababyeyi bawe bari kugukorera ngo nibyo batari gushobora ngo njyewe nzabigushoborera noneho ndavuga ngo niba ushoboye kunyitaho kandi uri Imana ninde wundi nkeneye niko namubwiye mbyutse ndavuga hoya nta ushaka ko bibo nuko rero turasohoka umunsi uraza ubwo baracye turasohoka tuzi ko n'ubundi abafaransa bashobora kutwica dusohotse ndibuka umupasiteri yaradufashe tubana muri toilette nayo nabaye amagufa nabaraga amagufa ahantu hose ntiyabonaga ibihagije byo kutugaburira umupasiteri twarabaye amagufa ntiyabonaga ibyo tukugaburira bihagije aradusohora no kugira ngo umuntu yige kongera kugenda ndibuka ko nafataga nkahagarara nkatera intambwe nkagwa aratuga ati tugendere ijoro rero nibwo yabwiye n'abana be bose arabazana ati njye kubereka ikintu bana bicumi barirutse babona turi amagufa babona baratuzi uracyariho aravuga ati ntago ntinda bise tugenda dusanga abafaransa aho bari njyana abo bantu baratujyana batujyanayo nkihagera nibwo nabajije umuhungu nawe wari we warasimbutse icumu ariko we umuhungu nawe warasimbutse icumu arambwira ati njyewe ntago nari ndi kugenda hanze ariko umushuti wanjye yaramuhishe akajya amugira umukozi we ahantu henda kure y'iwabo nta bantu bari bamuzi ati rwose nyamakuru yose ndayazi yarazaga akambwira ibyabaye ntangira kumaze iby'iwacu umwe ku wundi none se papa yaba akiriho ubwo indota nayashyize ku ruhande rwose Yezu sinshaka ati so bamwiciye ahangaha ndabwira reka nekurira ntamenya bose ese mama yaba akiriho atuye n'ibishe imbere ese musaza wanjye we mutoya ati nayo yicaye muri sitade aho biciye nk'ibihumbi icumi hanyuma se musaza wanjye mukuru ati bamuvumbeho yayihishe nubwo mvuze induru nari nsaze mbese urabyumva niho namenye byose none atangira kumbwira ba grandpere ba grandmere aho barabishe abantu bo onkere benshi barabishe ariko mwayo marira numva Imana irongere numva ntashaka no kongera gusenga mvuga ni Imana wabaye nk'umwisha mu kintu kitari cyo hari kitari reyere none dore uko byagenze n'ishapuro reka nyishyire no ku ruhande ndavuze induru ngiye kumva numva ikintu kiramfashe nanone kwa kundi Imana yongere kugufata numva ijambo rirambwiye muri jyewe ese uzi ko n'ubu ngubu bitararangira uzi ko hirya no hino amabomba agiturika amagrenade agiturika ese ubu ngubu uribwira ko ubuzima bwawe uri mu basirikare uzi naho uzaba uracyankeneye aho hantu Imana yanambwira iti ku mutima atabawe ubuzima bwawe bwarangiye ku isi ariko ntabwo bwarangiye mu ijuru kandi urabizi ko ijuru ari ryiza kurenza hano kandi urabizi ko ijuru rihoraho iteka abawe ntugire ngo hari icyo babaye ahubwo baraheza kurenzaho wowe ahubwo ukiri hano ubuse uzi igihe uzapfira ushaka gupfa waje unyishe pure uri wenyine ubuse urajyaho uragira ute numva Imana namwe ati dore ubuzima n'ubwawe naguhaye ntuzi igihe uzarangirira ushaka kumara umunsi umwe cyangwa icyumweru cyangwa umwaka cyangwa imyaka 50-60 ariko ibyo ntubizi ariko ibiri mu maboko yawe ni uko ukoresha ubuzima bwawe uhitemo gukunda cyangwa wangane uhitemo umuriro cyangwa se uhitemo kubabarira cyangwa wangane cyangwa uhitemo kuba umuntu mwiza ufasha abandi cyangwa ubagirire nabi mbese urahitamo ububi cyangwa ubwiza urahitamo kubaka cyangwa usenye urahitamo kuvangura abantu ubabone nk'abanzi cyangwa se ubabone nk'abana b'Imana yaremye nuhitamo urukundo nuhitamo ubwiza nuhitamo gukoresha imbaraga yaguhaye
nzakuba iruhande nutampitamo nzakureka ni ukuri ndibuka ko mu minota nk'itanu naranjye mfata ishapure yari yampaye nari najugunye ku ruhande numva mfashe decision nibyo koko kandi mbona ubwenge buragarutse amarira ndayihagarika ese uzi ko n'uyu munsi no mu minota n'itanu ushobora gupfa ese uzi ko n'ubu babagwaho ko abantu bakiri gupfa bakica abantu hano none se ashaka gupfa nti niba mpfuye niba kandi ejo mbyutse uwo munsi nawe sinzi kuzarangira nita ntangira nti mfata ingamba nshya reka mfashe abasirikare nibura mbandikira aba bantu bari hano reka ndebe ubabaye kurenza kuko numvaga Imana impamagarira gukunda reka ndebe ubabaye hano mu nkambi nibura bagifite imihoro bambe batemye ibisebe hari abataye umutwe reka mbabaza hari ushonje kurenza abandi nta biryo abasirikare bafite byo kuduha ntibari biteguye pe baduhaga amata ya nido bavanze mu mazi twajya kuvoma aho ngaho bakaduha amafromaje twatundi bazanye hejuru nkabagana Imana ngiye kuvuga ishapure rero niwe uyu munsi wanteganyije kunjyana nize ko nagerageje kuko numvaga Imana impamagarira gukunda ariko gukunda mu buryo utazi igihe uzarangiriza kuko hari igihe tuvuga ngo ntacyo nzabikoresha cyangwa ejo bundi ariko numvaga buri munota Imana impamagarira fasha abasirikare fasha aba bantu byuturiye urwaye uriya mwana utariye mubaza icyo ushe nuko ubuzima bwanjye bwahindutse ubu rero kugeza n'uyu munsi nyabwira abantu nti hari ukuntu numva ubuzima bumeze nka cyagiye nkiri mu nkambi kubera ko nafataga isaha ku isaha nkagerageza kuyikoramo icyiza gishoboka n'uyu munsi rero numva ari nkabyo isaha ku isaha turi kumwe nonaha ubwo ni mwebwe ngomba kureba neza ni mwe ngomba gukunda ni mwe ngomba kumva kugerageza kubereka ubu muntu bushoboka kubera ko iyo munota ntabwo ubuze kurangira niyo mukanya ntindukiye niba mfite imbaraga uyu munsi ndakoresha izo shoboye ndi umubyeyi ngomba kwitanga uko nshoboye ndi umukoresha se kandi nanjye nkahara nkorera ngomba kwitanga uko nshoboye iyo saha nkavuga ntiwayikoramo icyiza gishoboka nabona umwanya nkasenga Imana ngo ubwo buzima bwanjye niko mbufata ubwo rero mu mateka icyaje gukomeza nabonye ibitangaza bikomeye nanditse muri left tail na led by faith igitabo cya kabiri uko nabonye ko Imana mu buzima bwanjye kandi impamvu nandikaga nagira ngo mpe n'abandi imbaraga abandi babisoma abandi baca mu bibazo bitandukanye ku isi nkuko nakubwiraga no muri Amerika afite ibibazo bamwe bibwira abantu ngo ufite amafaranga we nta kibazo afite aya da bafite indwara bafite ibibazo mu miryango kutumvikana bafite ababakoresha ababiba cyangwa nabo mbese hari ibibazo umuntu wese ari wa wundi wibwira wese afite ikibazo ariko nkumva nshaka gutanga isomo umuntu wese ahari ku mutima agarukiye iyo mana ye bavugane akora ikintu yumva giciye mu kuri nta muntu umureba akunda undi atavuga ngo uriya cyangwa uyu akunda uwe ariko akunde n'abandi ubwo rero mu mateka naje kuba gukora muri nasiyazini guhera 94 nabonye akazi ku byandi by'Imana ikintu cyose nacyandikaga nkabwira Imana mana rero nkeneye akazi ni wowe data urakampa nge nkakora uko nshoboye gusa nkayakora resume nkitunganya ubundi nkabanza ko Imana izakampa nkabona ko umuntu ntazi ampagara itata nanze arampfashije ejo ubundi nkabwira Imana se ko nkeneye inshuti ngo nkeneye usaba ko nkeneye umwana w'umukobwa w'inshuti nange tuba tuganira tuziranye nkabona umwana wa kera wari uziranye n'abasaza banjye turatuhuye tukatuganira tukarira n'ibyatubayeho urumva utuntu twose naje guhura n'uwo twashakanye muri 96 warubiye muri Amerika akura muri nasiyozini 98 niho twakoze ubukwe turangije turasubira tujyana iwabo muri Amerika akora muri nasiyozini nanjye nkora muri nasiyozini imyaka ine ubwo rero twafite abana babiri twaje naje guhagarika gukora muri nasiyozini mu 2006 muri Amerika hariya muri New York nanditse igitabo cya mbere namwe nyandika ni ukuri kuri rya somo navanye hano mu Rwanda rya somo ryo gukunda hari ukuntu nabaga muri nasiyozini mu biro ariko nkahora nshakisha umuntu ufite agahinda ubita ububabare akaba ariwe njya kwegera umuntu kandi uwo ari we wese ugasanga hari abanyamerika hari abazungu hari abirabura hari abaziya hari abashinwa hari inde uwo mbona ufite agahinda akaba njya kuvugisha noneho nkamubwira ibyo naciyemo nkamubwira ibyo naciyemo nkabona amarira yarahagaze agahinda kagashira ati buriya bose waciyemo ibyo none njye ndikurizwa n'ibi ngo na poromosiyo ndikurizwa n'uko umuntu atandabye nabi cyangwa umugabo uyu n'uyu yatankunze cyangwa iki yampaye cyangwa umugore yanteye ikibazo hoya nanjye reka ngane ku Mana ngire n'imbaraga abo nibo banteye kwandika ndangije kwandika ndibuka nkabwira Imana Imana rero sinzi ukuntu apabliye igitabo sinzi uko bizagenda ijwi ariko muri gihe rikambwira igihe nsenga kora wowe ibyawe hanyuma uyisabe ihumura uzi ko ndangije kwandika nanone iminsi itatu ishize nkora n'umuntu ufite publisher ati ko numvise itwari yawe wakwandika ushobora kwandika ahubwo ndavuga nti ndangije ejo bundi nanditse igitabo cyanjye ndibuka ko niyi so kwiyereza burundu nakoze jene nakoze fasting amezi atandatu kugira ngo Imana izamfashe igitabo kizasoke ari kizima ari kiza gitangisha abandi ariko kame mu kivugana iswa ruko yagenze kuko nemfite ubwo abantu bazavuga bati aburi ya bwoko dore nabagome bose ntago ariko bimeze nkavuga ni Imana yanyufashe ukuri kuzasoke ariko
ntikuzabangamira cyangwa kugirira abantu nabi muri kiriya gitabo kuko abazakeditinga burya nta wamenya utuntu wongeramo utuntu nk'utwo. Ubwo rero mu mezi atandatu sinari inyama, sinari ifi kugira ngo ndebe igitabo n'igisohoka, umunsi kizasohoka kizaba igitabo kizagirira abantu akamaro. Ni ukuri nkubwire, cyarasohotse mu byumweru bibiri. Cyitwa Left to Tell. Cyari icya mbere muri Amerika mu byumweru bibiri. Noneho CNN irampamagara, amateleviziyo yose arampamagara, nkumva binanteye ubwoba nk'abagabo abantu bashaka iki. Igitabo cyabaye gute? Byagenze bite? Ko nanditse byagenze bite? Utazi ko babishyira ku mirongo. Ubwo niho mbese nahise nahagarika akazi nakoraga muri nasiyo zini, kuko ubwo amakiriziya yarampamagaraga ngo nitubwire uko byakugendekeye. Abaporo bakampamagara, abangirikani bakampamagara, abafite amagurupe y'abagore bakampamagara cyangwa y'abagabo cyangwa se y'abana ngo nitubwire, amashuri akampamagara ngo nitubwire, cyane cyane bashaka kumenya hariya ni gute uhagaze, ni gute kuki useka, ni gute amasomo wize ni ayahe, ese wamye hameze gute? Ibiranshimisha rero kuvuga u Rwanda, kubera ko u Rwanda nyine ibintu bimeze neza, ni byiza, hari amahoro, ubu abantu bafite n'ubwoba bamwe, ugasanga imihanda yabaye myinshi, amahoteli arahari, hari amahoro, ugasanga abantu baragenda. None se iki cyatumye mugira amahoro? Ugasangana amasomo n'abayobozi mugiye mbona mu iki gihugu, cyangwa se nkabona n'abaturage ukuntu babayeho, mbona Jenoside yaratwigishije amasomo menshi ariyo yayo. Ese ni nihorera hari kimarira? Urumva niko ntekereza nibura nibyo mbona njyewe. Mbona abantu bashyiramo imbaraga zo gukora, kuko bavuga bati se byatumara iki biriya, ko twaciye muri biriya byagenze bite? N'uwishe nawe yasabye imbabazi. Hari umuntu wishe abamwe mu muryango wanjye twahuye, n'ubu baramurekuyere mu karere, tujya dukora akambwira ati umwana wanjye akeneye ishuri ryo kwiga nkamufasha, umugore wanjye arambwira umugore wanjye ajya kubyara fasha. Noneho ko kazi ko mufitiye urukundo pe, urumva namamariye kandi afite uko yiyunze n'ubuyobozi, namubaza nti ese wambwiye Alex habaye iki umutima wawe ko ari umuntu usanzwe? Arambwira turagira ngo nkubwire uko byagenze. Ati nkumbuye abonisha, ati sinari nzi ko umuntu ashobora kuba impumyi agahuma neza bikarangira, hata abantu nisha abaturanyi banjye, ati ndabizi ko nta mutima mubi mfitiye kandi uzi ukuri, ntacyo nguhisha n'ubundi arakize, ati ariko ndakubwiye sinsinzira. Ati ndaryama nkumva mu y'amajwi arampamagara yabonagiriye nabi. Uzi ko byagezeho nkumva ni ukuri imbabazi ziraje zo kumva anabanye n'icyo kintu. Mugire inama ntuzajya mu kiliziya urebe ahandi hari Bikira Mariya, ni umubyeyi mupfukame imbere nubwo ati umubyeyi mwiza mfasha, nibura umutima wanjye ugira amahoro kuko nasabye imbabazi ariko ntabwo byemera, umutima wanjye uracyanshira urubanza. Umubwire byose icyo wakoze, umusaba imbabazi, umubwire uti mvugira kuri Yesu. Urumva rero imbabazi ni byiza koko, kandi watanze imbabazi abona usabye imbabazi akamumenya.